qualche compagno in mano, ti stiamo ora un momento. William, come una moglie buona? Nago, togliere buona, non mi sveglia, tu ma nago, togliere buona, mi sveglia una genia nel shangasenga. Kafuka mangabwira imana tumbabarere sinongeye gusubirana none abapfende abirande na leta nzire ku iminyururo myinshi nazabasha kwiyambura urumva nshima imana ni bande bazi uyu mugabo wabibukuye umusore ni bande bamwibuka muzamure ibiganza turebe abandi ntabwo mumwibuka nta n'ubwa mbere mumubonye abamubonye bwa mbere bazamure ibiganza turebe ipasika wari bagiye turashimira imana imana ikura abantu kuzimu imiti n'ubu barimo baratuzanira ibindi uyu ni wa muntu mujya mwumva mvuga kuri radiyo namwumvira ku wa gatanu nzamujyana ajye guha abantu ubuhamya yajyaga ajya arara mu irimbi twamuhaye iminota nk'itatu akababwira uko byagenzeho gato abatari bahari byadukundira bakazana na twa duti twiwe tukatubereka satani arimo arakora ku mugaragaro ariko turashimira yesu ko yesu yatsinze twakomera ngo yesu amashyi ababwirira mu byakurya kuboko wenda ntabwo yaza kubivuga byose ngo bikunde ariko aduhe ubuhamya gato nk'iminota itatu nta kindi kiri bukorwe turatanga amaturo yo gushima imana twakira umukozi w'imana kumubona nanjye birashimishije tuzane twaguhaye umwanya we ibi ntabwo ari ibye iyi ni ya nyoni yitwa matene niyo umugabo uriya mupapa nababwiraga yanzaniye bari baramuhaye yo kujya atwara mu ikofi murebe ibintu mubana ibintu mugendana ibintu mubana mu mazi wanyu umuntu w'umugabo w'umusirimu ntabwo nzi impamvu ataje ariko azaza wenda ku cyumweru iyi ni inyoni yitwa matene bari baramuhaye y'uriya mugabo ntabwo ari iby'uyu nguyu uyu we utwe n'utu duti uriya we yamanzaniye n'aya mavuta ariko mujye mureba ibintu mu isiga ngo ibi bari baramubwiye ngo igihe azajya ajya gushaka mu mukomisiyoneri ukomeye ariko yakoraga muri beneri ntibyagenda neza hanyuma ngo mupfuma muhe ibi ngibi kugira ngo azajye abyisiga rero tutagira ngo twakire uyu mukozi w'imana kugira ngo atubwire aka niko uyu mugabo yajyaga akoresha nijoro yagiye mu irimbi atubwire ho gato deni twakira amaturo aka ngaka ubu ngubu ni ukuvuga ngo urabona agatwike ku mitwe ibiri umutwe umwe narawufataga nkawutwika nkaba ndimo gusabira icyo nshaka ngo cyo kurya cyangwa cyo kunywa ndi nkawutwika ngiye nko mu irimbi gusaba ubutunzi kugira ngo mbashe kuba nabona ku butunzi n'ubundi bupfunyika bwose mbona imiti yari imiti irimo itandukanyije ku moko nagendaga nikoresha uko nari narayihawe gahunda n'uwo mupfumu kuko nzajya nikoresha kugira ngo uzajye mbasha kugira amahirwe ariko naje kubona nta kintu bingezaho abona n'ubundi nta terambere mfite muri bya bindi ndimo gukoresha ahubwo nkabona umuntu utajya asenga cyangwa umuntu wibera mu kabari iteka aho arabyina ndongoro andusha agaciro kandi ngiye nshora amafaranga menshi muri ibi ngibi wadusubiriramo ukadufasha uko byatangiye gato bidafata ingamba zo kuba nagira gute nafata gahunda yo kuba nagiye kwegera ubwoko bw'imana numvise n'umupasiteri ari nijoro ryamye numva arimo aravuga ubutumwa ngo wazanye iyo miti yawe wavanye mu bafuka nkayitwika witwa nitwa ndagije imana modeste iwanyu ni ahagana iwacu ni mu ntara y'amajyepfo hano mu karere ka kamonyi
haba hano mu murenge wa Kinyinya. Ufite imyaka ingahe wowe? Ufite imyaka 34 y'amavuko. 34 umugabo umusore. Uri umugabo nawe mfite umugore ariko ubu ntabwo tukibana, agize ibyago arasara, ariko mu gusara nubwo nari naratangiye muri izi nzira, nagiye gutangiriza inzira naragiye mu bintu byo kwashwe mu bintu by'abarungi. Turagira ngo uheraho ngaho twagwaye iminota nk'itatu mu kuza kujya mu barungi. Rero ngiye mu barungi, umugore wanjye icyo gihe yari atwite, najya njya mu kazi ngiye gukora, nagaruka akasanga amerewe nabi, akambwira ati hari ibintu byanjye bintera amavimura bishaka kumvaniramo umwana, njya muri tuwarete gusa zikamunge zikamengereza zikamubaba, ati ubu sinzi ukuntu nabigenza muri makeya. Ubwo akaba ari umuntu nari narigize kubera mu rugo, ari umurungi, nabizi, narajyanywe n'umusore we